ngo kofi na niwe ni minimum na niko soro yabivanga vanze murakeka ibyo bya bimwe twazera ko bya bimwitanya ko dutegeje cyumva cyo kwa muganga tumenye niba rukuri. Ni mu gitondo cyo kuri uyu wa kane nibwo mu karere ka Gasabo mu murenge wa Remera mu kagari ka Nyabisindu umugore w'imyaka 32 y'amavuko witwaga Uwimana Chantal yaje kwitaba Imana nk'uko bisobanurwa na bamwe mu bavandimwe be. Nitwa Rine muri kano kagari ka Nyabisindu. Iki gitondo kuno byagenze umvije uyu umuvandimwe wacu witwa Mahawe n'Imana Chantal ngo arapfuye afata ararwaye tuzi cyamuhitanye ariko polisi iramujyanye igiye kumupimisha irebe ikintu cyaba cyamwishe nta gahinda n'akababana bize ko nta kintu umuntu yarenza ariko Imana yabipanze yaragishyushye ntabwo none iyo umuntu apfuye abagishyushye ariko ntabwo ageze azuka nyine bamukozeho bakavuga ati ntabwo arashiramo umwuka ashize umwanya muremure atarakonja ataragagara urwa afite n'ubumuga bana nabwo none yararwaye amara se ko rutunguranye ikindi twabikora ko twumiwe ba bavuze ko umuntu yaratashye ari muzima bakabona yapfuye bakomeza basobanura ko uru rupfu rw'uyu muvandimwe wabo rubashegeshe gusa bakavuga ko icyaba cyamuhitanye ari inzoga ngo yagiye avangavanga zizwi nk'ibyuma bikaza kurangira zimuhitanye aho tubikeka kuko yanywaga inzoga turakeka ko ari inzoga bagiye kumupima tumenye ko ari inzoga bazaba bazamwisha yanywaga inzoga nibyo twari tuzi gusa ejo yiri hano yinywera inzoga yasinze sha ibyo byananungu ahubwo ko yapfuye tu ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga inkuru umurambo wa nyakwigendera rumaze kuba watwarwa n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB mu Rwanda kugira ngo ujye gukorerwa isuzumwa hamenyekane icyaba cyamuhitanye ndetse nyakwigendera akaba asize abana bagera kuri batatu. Imana imuhe iruhuko ridashira. Remi Ngabo Nziza, BTN TV mu karere ka Gasabo mu murenge wa Remera. Iri murikagurisha mpuzamahanga rije ku nshuro ryo ya 2026 ryitabiriwe n'abaturutse imihanda yose aho ririmo kubera ku kibuga cy'urugaga rwo bikora PSF igikondo akaba ari mu karere ka Kicukiro. Byaba biteye isoni n'agahinda ugeze muri iri murikagurisha ugataha utageze kuri stand ya Entreprise urwibutso kuri Nyirangarama bitewe n'udushya dutandukanye tuhagaragara. Kuri inshuro bazanye imashini turaga amagi ndetse n'inzu yororerwamo imishwi y'inkoko ikarinda ikura idasagariwe n'ibisiga cyangwa se uduca nk'uko bisobanurwa n'umwe mu bagize uruhare mu gukora iyi mashini. Zina nitwa Nsengimba Jean de la Croix akaba ari njye wakoze iyi mashini mubona hano ituraga amagi irarira amagi 160. Mu gihe cy'iminsi 21 tuba tubonye inkoko zihwanye n'amagi twashyizemo abangurije. Iki kiraro muri kubona ahantu gifite ibiri 10 byonyine nagikorera mukabireba. Iki kiraro gifite ibiri 10 ugitwara hariho hose ugiye. Ni kiraro ngendanwa ku bantu b'abapangayi cyangwa se ufite inzu ufite ubutaka bukeya. Ibi biraro turabikora ku buryo ushobora kugitwara ahariho hose. Abaturage bavuga ko ari iby'agaciro gakomeye cyane ngo bitewe n'uko ngo mu busanzwe kugira ngo rubanda rugufi rubashe kwigondera iyi mashini ngo yabonanwaga n'umugabo igasiba undi. Ahubwo ni uko naje ntabyiteguye nari kuyitahana. Nzagaruka. Ituraga imishwi 150. Njye nayibonyeho urebye ubwayo uko ikoze yorohewe buri munyarwanda kuyikoresha. Cya kabiri ushobora kujya aho iva n'umuntu ikagera n'aho imujyana ukurikije n'ubushobozi ukurikije n'amafaranga bari kwishakaho ntabwo ari menshi ugereranyije n'uko izindi mashini zihagaze. Ifite igiciro kiri hasi bishoboka. Ariyo ntegeze kugereka bari kumbwira yuko ari hagaze miliyoni imwe niyo nabashije kugereka kuko mu byo nashakaga ni iriya mashini yari irimo. Ngeze hano rero bambwiye kiriya giciro numva ndatangaye. Bakubwiye angahe? Bambwiye 350. Basanga nk'uduce turatwara inkoko ahubwo urabona nk'iyi mashini urabona ifite ikiraro cyayo kandi inkoko ziba zifite sekiriti. Ni ukuvuga ngo imashini kuyikoresha ni byiza cyane rwose nta kibazo. Dr Sina Gerard umuyobozi mukuru wa Entreprise urwibutso kuri Nyirangarama aragaruka ku cyo bishimira ku ruhande rwabo ngo dore ko uyu ari umusaruro w'ibikomoka ku masomo batangira muri College Fondation Sina Gerard. Nta murikagurisha riraba ngo dukerewe cyangwa turisibe tuba duhari. Ubu rero haba hari akandi gashya kandi kajyaniranye n'uyu mwaka kandi ari igisubizo ko
nagashe nyine kuzindi product cyangwa imikorere n'imyubakire y'imyaka yabanje ahangaha urwego tugezemo ngirango mu mwaka ushize imyaka 2 aka ni mayoneze ikomoka ku magi amagi y'inkoko zororerwa mu Rwanda ibyo byose nabikoze nshaka kongera imbaraga muri export tuvuga ngo kohereza amagi nibyoroshye hano hose wasanga amagi nyamara mayoneze ntabwo ariko uyibona hose ubu rero agashya noneho nuko twaje kumurika imashini ikorerwa kuri Nyirangarama irarira amagi ni imashini zizaba amamashini kuko tuzakomeza dukore nyinshi ari izacu muri entreprise ndetse n'abandi bafatanyabikorwa b'aborozi hirya no hino dushaka ko twabona igisubizo ku mishwi igenda iva mu mahanga noneho ahubwo noneho ikabarizwa iwacu ugasanganitwe kuko ntabwo waba ufite ubona abana b'abahanga barimo barangiza mu mashuri yigisha ubworozi hano mu gihugu ngo tumva batekereza nkanjye muhanga mu buryo ngomba gufatanya nabo tukiyubaka ibyo rero ni akandi gashya makadamia natangiye guhinga makadamia 2005 ariko uyu mwaka nibwo noneho n'exporte makadamia zifunze neza ku buryo nyine iby'akoranabuhanga ariko buri international ushobora gukora exporte hirya no hino abahinzi ba makadamia ukababera igisubizo kandi nihera kuko nanjye ndi umuhinzi igihe cyose byanze bikunze bagomba kubonekaga agashya udushya n'utwinshi aha kandi Dr. Sina Gerard ashimangira ko muri entreprise ubwibutso by'umwihariko muri College Fondation Sina Gerard hari umwarimu wahembwe igihembo cy'indashyikirwa giteye muri ubu buryo mu yindi myaka ashize twari dufite turiye dukutsinda ariko twaradodaga bigahera iyo ngiyo kuri Nyirangarama mu majyaruguru y'igihugu cyacu ariko twaje kubimurika kugira ngo twongere imbaraga cyane cyane dutanga akazi kuri benshi kuko muri College Fondation Sina Gerard ni ishami ry'ubudozi ririmo ntabwo rero abana barangiza najya mbona ngo barangije bahawe diplome ya mbere nanjye ndongera nkabahangira imirimo nkabere ku buryo ugomba kubaha akazi kandi nanone nabo bakajya kwihangira imirimo ariko bitewe n'ukuntu nanjye babona ngiye nashyira mu bikorwa ibijyaniranye no kwiyubaka niyo mpamvu nkiri kuri yatoriye kandi nkayubakira ku burezi buri muri College Fondation Sina Gerard mfite icyo nishimira umwaka mba mvuga udushya ni twishi none se aho umwarimu yahembwe gufata indege akajya muri Korea y'Epfo igihembo kuko ubumenyi ngiro uko twigisha kandi tukaba dushyira mu bikorwa kubera zatoreye n'inganda dufite ubu byose ibyo byishimo si ibyo abanyarwanda muri College Fondation Sina Gerard ni ibyishimo ntabwo umwana umwe yari yarateganyije nta nubwo muri plan yari azi neza ko azafata indege agahinguka muri Aziya ariko byarashobotse icyo cyongera icyizere cyo kuba uri umunyarwanda kandi uri mu Rwanda uvuga ngo imiyoborere myiza itugeza kuri byinshi nk'abanyarwanda BTN TV mu imurikagurisha mpuzamahanga ririmo kubera ku butaka bw'u Rwanda ku nshuro ya 2026 Ndindahiro Valensi Papi n'abaturage bavuga ko basanzwe babarizwa mu byiciro byo batishoboye ngo bakaba barabaruwe maze bagahabwa amafaranga nk'inkunga yo kwafasha kuvana abana bo mu mirire mibi none ngo kuri ubu barimo gusabwa kuyishyura kandi naho bayakura dore ko ngo basanzwe batunzwe no guca inshuro banditse abantu bari mu cyiciro cya kabiri n'icya mbere mu rwego rwo kugira ngo bafashe abana bave mu mutuku leta ikaba amafaranga yamara kuba amafaranga kugira ngo abana bataje mu mutuku bakaba barakoze inama bavuga ngo abantu ntibagarure amafaranga nk'abaturage tukibaza umuntu bahaye amafaranga kandi nta bushobozi afite akaba yarahahiyemo abana akabitaho kugira batajya mu mutuku azasubiza amafaranga yakuye kandi ari guca inshuro icyo kiraduhangayikishije cyane rwose kwa kuyakura ntaho nanjye umudamu waje ari mu bayafashe baratangiye ntwite ubundi nari ntwite mfite inda y'amezi 7 bati abagore batwite n'abafite abana barangije amezi 9 baze bajye kwiyandikisha kuri busogo ubwo tujya kwiyandikisha tumaze kwiyandikisha turategereza hasize nk'ukwezi badutumaho ati mugende muje gufunguza konde muzijyane ku murenge udutabo tujyana ku murenge tumaze kutujyana hasize nk'icyumweru ati muze muje gufata amafaranga kuri sako gasohotse turagenda tujya gufata amafaranga kuri sako si habaye buno muri uku kwa 7 kuri kurangira ati numva bakoresheje inama numva baravuze bati abafashe amafaranga bagafashe batagakwiriye none ni ukugasubiza
ngo ndibaza nti si amafaranga hatwe ko twagafashe nta kintu dufite ko twagahiye abana none amafaranga nagasubiza ngakuye ku kindi kuri Rwanda korera amafaranga inoti y'igihumbi kana hahamu baraduhamagaye ngo ntujyane abana ku bitaro ngo bagire babareba ukuntu bajya barabafasha barabahazashisha kibondo n'amafaranga yabafasha bibaye ejo bundi baravuga ngo amafaranga y'abana ngo abantu bayafashe bazayasubiza none dukurikije ukuntu tutishoye turuga mu kiraka cy'inoti y'igihumbi turi kubona nta bushobozi twabona bwo gusubiza amafaranga ibihumbi 90 twariye ibyifuzo by'aba baturage barasaba ko inzego zibishinzwe zakurikirana iki kibazo mu bushishozi kuko ngo ari umuzigo baremereye cyane kubera ko ntaho bakura ayo mafaranga ntago twabona njye ntago nabona dukikiraka niba mu kinoti y'igihumbi tonabona ibihumbi 90 asubiza cyane kumfunga icyifuzo cyacu nk'abaturage ni uko leta y'ubwayo akarere kahaguruka kakaza kakareba buri muturage abo bantu bavuze ko bazagarura amafaranga ko baba hari ikintu bafite kugira ngo bahereho bavuga ngo bazagarura amafaranga twasaba abayobozi kugira ngo bazongere basubire inyuma bavangure barebe bafite imitungo barebe bafite akazi ka leta barebe n'abatishoboye bakomeze bafashe abatishoboye icyo nasaba abayobozi nibudufashe bugumye muri abana bacu neza dore bari gukora neza batari mu mutuku bugumye aho duhutwa dufaranga ni umuziko cyane ubu turi kuri duhangayitse mutuvugane rwose nk'ubuyobozi nta kintu tugira dore abana badasubira mu mitugu kuri iki kibazo umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gataraga Mico Myiza Herimani yavuze ko mu gukora urutonde rw'abagombaga guhabwa ayo mafaranga habaye inkwa makosa amaze n'abishoboye bariyandikisha gusa ngo harimo gukorwa ubugenzuzi kugira ngo abayahawe batayakwiye babe bayagarura yabayeho yuko habaho kwibeshya hanyuma abantu nabo bishoboye bagashyirwa ku rutonde rw'abafashwa na leta ariko nyuma tuje kugenzura dusanga harimo nyine abo bishoboye biba ngombwa rero yuko abo bishoboye bakorwa kuri urwo rutonde icyakora abavuga ko batishoboye bo ntabwo nyine niba batishoboye se bayakura he kuko bayakoresheje ni ukuvuga ngo uvuga yuko ari kuyishyurwa niba atayafite biragaragara kandi bikorerwa mu nteko y'abaturage abaturage nibo bavuga bati uyu nguyu akwiye gukuma mu bafashwa na leta bahabwa ayo mafaranga uyu nguyu navemwo kuko arishoboye uyu nguyu yafashe amafaranga atanayakwiriye ahubwo nayasubize ibyo nabyo nibyo tugenda dushyira mu bikorwa buhoro buhoro aba baturage kandi baranavuga ko kuba iki kibazo kiriho ngo habaye amakosa mu nzego z'ibanze zitashishoje mu gukora urutonde rw'abagombaga guhabwa ayo mafaranga hagati aho bakaba bibaza impamvu bazira amakosa batagizemo uruhare kosa ni iryo mu nzego z'ibanze kuko ni ukuvuga ngo akarere ntabwo n'uwo murenge ntiwigeze uhagara ngo uje ngugere kuri tere ahubwo hari abayobozi bahaga amalisiti bamwe bita ba parasosho Gaston Nirembere BTN TV.